Icya kabiri wari uvuze, hari ikibazo wari uvuze, ngo abantu babyumvishe neza, ngo navuze u Rwanda neza. Narabeshe. Bakeneye ngo tubeshe cyangwa bakeneye ngo dutekereze nkabo. Unanirwa gushima uwakugiriye neza, ukamutuka, ugashaka ngo naje mutuke. Iwe nama ntacu u Rwanda rwamumariye, nje rwarakimariye. Ijambo rya kabiri, umuntu utuka umuntu ushimye u Rwanda, utuka Perezida Kagame, umuntu utuka leta y'u Rwanda, uwo muntu ntabwo ntekereza ko ashobora kuba atarageze mu Rwanda muri 94. Nta muntu wageze muri 94 woreba u Rwanda uko rumeze none ngo areke gushima abayobozi b'u Rwanda. Ijambo rya kabiri, nta muntu wagize icyo amara u Rwanda, leta y'u Rwanda, woyituka. Namba aza yituka hari icyo yamumariye, uwo muntu n'indashima, ni uwo kubabarirwa. Namba hari icyo apfa nabo, niwe arangaye akonje, nabashimwe hari icyo bamariye. Rero nibyo nakubwiye, ntabwo.